lala siri binifo edai. Yesu yomori bikomere bigakira arabikiza. Ngwino usange Yesu. Nje kukubwira uwagukiza ni Yesu. Nduri kubaroga, ninduri kubaroga ngo musubire mu bya. Mutangiye kuvuga ngo bafunze isengero ngo none mugiye kugurisha Bibiliya ngo musubire gucuruza urwago barabatsindayo baragukubita icupa mu mutwe banguka ahubwo banguka uguma muri Yesu niba bafunze amazu mwasengeragamo ntibafunze isengero sengero ni twebwe nitwe Yesu abamo nitwa turamo guhanurira uyu munsi Imana ya nyanja yanzanye ngo guhanurire guhanure nubwo abaye nk'amagufa yumye ariko umunsi wabaho nubwo abaye nk'amagufa yumye uri mu kibaya warumiyemo ubundi mwavukiye mu Rwanda cyangwa hari ahandi mwavukiye bantu bavukiye mu Rwanda ni mumbwi rireka tuganire mu bimbwi bantu bavukiye mu Rwanda muri bukazanya bigizara bamazeho abana muri bukazanya bingizi bategeka kuziha inka nta mutunzi mukashaka ihene zibara rimwe ntahene woroye ugashaka inkoko nayo wowe woroye kibwo uyisaka warayibuze mwibutse muri bukazanya bingizara bamazeho imiryango none ngo mushaka kuzigarura nimuzigarure ndagira mabwira murapfu musubirizo ne murapfu musubirizo niba mushaka kugarura Satani niba mushaka kugarura nyabingi murapfa ndagira mbabwira ngo mwagize amahirwe urahari nawe wagiye mu buraya kubera ibikomere uvuga ngo wenda niho urabona imibereho ariko ugeze mu buraya naho usanga nta buzima buhari ariko nje kukubwira Yesu wagukiza akagukiza ibikomere ubwo buraya wajyamo kubera ibikomere wahuye nabyo Yesu yabigukiza akaguha ubuzima va muri ubwo buraya uze muri Yesu baraguca akaguru nawe barakaguca va muri ubwo buraya uze muri Yesu vayo vayo nawe utaragwayo va muri iryo kabi bataragukebesha urwembe vayo bataragukebesha urwembe vayo kuko nutaza baragutura urugo rwawe ngo hari wenda ngo uzashaka umugabo wa kabiri ngo wenda uzamuboneraho amahoro ni amahoro yo mu isi wowe uri gutuma umugore wawe ngo wenda nushaka umugore wa kabiri dore ko muharaye ngo abadiyasipora ngo muharaye ngo abagore b'iyo ngo mu mahanga ngo muharaye ngo abagabo ngo baturutse iyo ngiyo ni amahoro yo mu byaha ni ku Uwiteka avuga ndagira nkubwire ko ahantu wakira ni muri Yesu ngo muharaye ngo abadiyasipora murabiharaye ngo murabiharaye ngo niyo muzakirira nzaba ndeba ntaho muzakirira nimutemera Yesu ngo abamaterime ngo ni ugutamo ngo mutemo ngo nagutwe yamutaye nyine bagutamo erega buri ibyo bavuga ni nabyo bakora badukanye iterime ngo bamutaye ye ugira ngo ibyo bavuga si ibyo bakora si bagutamo nyine ariko Yesu niwe utagutamo oh haleluya Yesu we ntiyagutamo abantu bagutamo ariko Yesu ntagutamo kandi abantu bajya bavuga ibintu bakaberwa n'icyo bivuga ngo yamutaye umuntu akakubwira ngo vayo ngutemo nawe ukemera ngo ngoreka ndajundemo umutwe wanjye ari munini kuko umutwe iyo umuntu ananutse ntunanuka ahubwo usigara ari wonyine nanjye nari meze nk'umutwe wonyine utagira igihimba ariko ndashimira Yesu ndashimira Yesu kiza mana Yesu yampaye umugore ama n'abana ungiro ndagira ntahantu ubuhungiro buri naho ubuse ubuhamya ko tubufite bwinshi ndagira mbabwire ko nanjye Yesu yangiriye neza tubufite bwinshi njyewe nabayeho bantu bazi ko nta mugore nzagira baba bambonaga nk'umuntu waho ngaho utazigira icyo nimari ndetse hari uwigeze ambwira ngo yandebye abona nta mukobwa uzanyemera ariko wabereka ko umugore mfite Imana yampaye Yesu yomora ibikomere nk'iki njyewe nerekanwe nambaye bodaboda njya gusezerana ariko ubu ngubu nambara inkweto y'ishongo nambara na supuresi ndazambaye ubuse mugira ngo ntabwo Imana yomora ibikomere kwa bakijije
reka ngusuze kandi nkwifurize amahoro y'Imana ndetse n'imigisha yaturuka ku iteka Imana. Nshuti muvandimwe, duteze amatwi kandi bakurikira ibiganiro byose bica ku Musaraba TV. Neza y'Imana ibane kandi umugisha w'Imana ukomeye ndetse n'abayo bose aho herere hose mu cyo bitandukanye rero amajyaruguru amajyepfo. Mwese twizere ko bumeze neza kandi mushima Imana. Ngize umugisha wo kongera gukorana na Evangeliste Joseph n'umukozi w'Imana. Imana nawe ihagukije muri no minsi ku masocial media yaramaze imisi akora ngo nuwo Imana mu masengero no mu biterane, ariko imuzanye no kuri social media kugira ngo by'Imana imushyizemo abitangarize abatuye isi yose bashobora kumva ururimi avuga, nawe duteze amatwi urimo. Muri ihangane mu muyaga turimo hari ikirere kimeze neza, hari kirimo umuyaga, murabyihanganira. Ariko icya mbere ni uko ubutumwa bw'Imana, ubutumwa bwa Yesu Kristo, ubutumwa Imana anyujije mu muri we buza gusohoka kandi mukabukabagiraho ndetse mukumva n'icyo Imana ishatse kuvugana namwe. Joseph, uraho neza? Turaho. Meze neza? Meze neza. Uko biri? Yego. Uko biri, urashima Imana? Ndashima Imana. Hari abaturanye tujya tuvugana n'uwo kudavuga ngo uko biri kose ndashima Imana. Oya, ndashima Imana. Uko biri ngo iyo uvuze ngo uko biri ubwo haba hari wenda mbere bitagendaga, ariko ndashima Imana. Ntabwo ari uko biri? Ntabwo ari uko biri, ndashima Imana. Imana ishimwe. Imana iracyakurinze? Irandinze. Iracyakwimanye? Iranyimanye. Kuba nicaye na hano ni uko yanyimanye. Imana ishimwe. Kandi ntabwo icyo gusa wambaye neza, nanone ntabwo nabigwisha. Ngomba kwambara neza. Imana yabimpaye ngomba kubyambara. Haleluya, amina. Amakuru kimisi Jose, umeze neza muri ino minsi? Makuru ni meza, ariko ntago bimeze neza mu bantu. Mu bantu? Gute ushatse kuvuga iki? Ntago bimeze neza mu bantu? Ntago bimeze neza mu bantu. Ubutumwa bwawe kubera ko? Kubera ko numvise ko hari abantu batangiye gushira Bibiliya ku isoko ngo ntabwo bazongera gusenga. Urumva bimeze neza? Ibitabo by'indirimbo ngo bari kubijyana ku isoko. Kubera ko babuze ibyo barya se, kubera ko babuze insengero ngo aho basengeraga barahafunze, ubwo ntibazongera gusenga, nyine bari kugurisha Bibiliya n'ibitabo by'indirimbo. Aho basengeraga niba barahafunze se, kuba batafunze insengero zose bakwemye bagakoresha ibyo birometero bakajya mu zujuje ibisabwa bagasengerayo? Ega n'ubu niyo mpamvuze ngo ntibimeze neza, ubwo buri wese agiye kugaragara uko yari ari. Ubwo insengero zifunze, ntabwo zifunze zose, ntabwo mwakongera gusenga? Bari bubatse ku idini, batubatse ku Mana. Ubwo nibwo mwababwirije nabi? Birashoboka ko hari abababwirije nabi, ariko njye simbwiriza nabi. Kuko dufite ikibazo muri ino minsi kiri kugiraho abantu ingaruka. Nabwiye abantu mubabwira Yesu nabi, mubabwira Yesu utanga ibiryo, mubabwira Yesu wihanisha ibyaha, none ibiryo birabuze, turagiye tuyisubiye kujya amadegede. Basubiye muri Egiputa kubera ko nyine bageze mu nzira Imana barayibura. Niyo njye ndi kumva ko mwababwiye ubutumwa nabi, mwababwira Yesu nabi. Oya, ntabwo twababwiye nabi, ahubwo bo ni bo bumvise nabi. Bumvise ibyo mutababwiye se? Bumvise nabi. Aya ngo tubarenganye, kandi mfite ikibazo ko ari mwe mwabwiye Yesu. Oya, mwe mwaraje bitewe n'icyo mushaka mubashakamo. Oya, mpaka wazi ukuntu kameze, bitewe n'ibyo mubashakamo, bitewe n'ibyo mubakeneyemo. Mwababwiye Yesu utanga ibyo bintu, mwababwira ko nibabaha ibyo bintu mwabashakagamo azabagirira neza. Ntimwabwira ko nibakorera Yesu ubwo bakihana ibyaha bazabona ubugingo buhoraho? Mwababwira ibifatika bya hano mu isi, none barabibuze kuko mwabibabwiye Imana itabatumye. Oya, nyamara ntabwo ari twese, nabo nabo bariho, ndetse abo ni nabo bari kugurisha Bibiliya. Kubera ko bazishakishaga ibirayi byo kurya, none nta soko, mbese isoko ryabuze. Rero ubungabu uvuze nibo bari kugurisha Bibiliya, ubu n'intebe barazigurisha bajyaga bicaraho basenga, kuko urumva isoko ryahagaze. Isoko rero ubwo ryahagaze, nta kindi bakora, baragurisha ibikoresho bakoreshaga bashaka ibirayi byo kurya. Ushatse kuvuga ko hari insengero zari amasoko? Hari zira hari nyinshi we nyinshi, ni hamwe se ko ari henshi? Nimba atari ibanga, nta muri kutwumva.
muri zo sengero z'amasoko nta mwe ugize usengeramo uteranyamo rimwe ubundi ku bantu babanzi n'abankurikiye n'abatari banzi bakaba bamenye nge ndi umuvuga butumwa bwiza kandi mvuga ubutumwa nashingiye ku idini ubwo mvuga ubutumwa bwa Yesu Kristo ntabwo rero ndobanura uburo insengero nzijyamo nyinshi no mu isoko najyamo n'ahandi kandi urabona ko mpari ndimo mbwiriza none se nimba warageze muri izo nsengero ubona ko ari amaguriro ubona ko ari amasoko umusanzu wasize utanze yo nubuhe narababwiye cyangwa nawe waraguze wowe yanjye nawe ubona nasize mba nagendaga nsiga mbabwiye ariko ntibumve niyo mpamvu nakubwiye nti ikibazo cyabo ntibumve ntibumva rwose kuko njye hari ahantu hamwe nigeze kujya kubwiriza noneho nsanga umushumba waho wayoboye ababwiye ati muzange arangije ababwira ngo we imana yamubwiye ko azabaha amazi ajya kuyavunga azayavoma mu iriba ayazane ngo umuntu wese uzajya atwara ayo mazi ngo azirukane inyatsi ngo azirukane ubukene ngo ariko azayagura 2000 none ikibazo ngira ese ari umuntu ukwatse ayo mafaranga 2000 ari n'amazi aguhaye ugatwara ahubwo inyatsi niyi tubwire nge ntekereza ko inyatsi ni ikwambuye amafaranga ubwo iyo niyo nyatsi utwaye kuko amafaranga wari ufite 2000 uri bugaburira abana bayatwaye utwara amazi kandi ari imana yamubwiye imana irakwambura se kwiguha ahubwo nashaka kuza kumfasha hari imana zingashya ushobora gusanga ari imana ivuga gutyo hari imana yo mu ijuru ni imana imwe irema ariko hari n'izindi mana za ryangombe bigirwamana ibishushanyo bibajwe wenda n'iryango mbaye mubwiye gukira ngo akwire gukira ngo abaravuga ngo imana yababwiye ntitumenye imana ivuze iyo ari yo ikibazo bo bababwira ko ari imana bababwira gusa ariko ntibababwira ngo basobanure iyo bababwira twebwe iyo tubwira abantu ni imana yaremye imana yaturemye rero ishaka kudukiza icyaha kuko icyaha cyadutandukanije nayo noneho yo ishaka kukidukiza kandi binyujije mu mwana wayo ari we Yesu Kristo niko yitanze kugira ngo twebwe dukire ibyaha none iyo tubwiriza abantu tubabwira kwizera Yesu ari we gakiza kacu Imana yaduhaye kugira ngo dukire icyaha noneho tugirane ubumwe n'Imana kandi Imana idusezeranya kuzaduha ubugingo buhoraho kuko ubugingo dufite ubu ngubu buzarangira ariko ubugingo buhoraho ni ubw'iteka ryose uyu munsi turakubona kuri kamera wambaye ikote n'ishati nziza cyane na bibiliya nziza mu ntoki baraje bayibone Imana uje kutubwira ni iyihe muri kano kanya ubu none aha ngaha nje kubabwira Yesu utanga ibiryo wowe nje kubabwira Yesu ukiza ibikomere ariko Yesu ukomeretsa ntawe tubwira Yesu ntabwo akomeretsa Yesu ntabwo akomeretsa Yesu hari ijambo nasomye ryavuga ngo ninjye wabakomerekeje ariko ni nanjye ubwo rero njyewe nje muri njye kubabwira Yesu womora Yesu nazana abakomeretse niba ari nabo bakomerekeje ariko njye kubabwira ko aje kubomora nakuvumbuye niba bavuga butumwa nakuvumbuye rero natangiye kugufatisha uje kubabwira Yesu womora kandi tumenye ko Yesu yomora kano akanakomeretse kugiye kubabwira Yesu womora Yesu naza akabakomeza akamya ko bakomerekeje ntibazamuvaho nyine ndimo ndababwira ko akomeretsa akanomora ubwo rero ni ukuvuga ngo niba yaragukomerekeje njye kukubwira ko anomora ariko aranakomeretse ariko aranakomeretse akantu wari ukibagiye aho gushya muri bantu batubwiye nabi Yesu tukaba turi kumugurisha ahubwo nyine nicyo kibazo bababwiye Yesu batubwiye Yesu nabi ko yomora gusa ariko ntibababwira ko akomeretse ariko ntimwatubwira ko Yesu akomeretse nge rero ndababwira ko Yesu akomeretse ariko akanomora izo biriya bari kugurisha rero n'ibitabo by'indimbo muzabizira abazabizira ni ababifite ariko bikaba ntacyo byabamariye
kuko impamvu impamvu Yesu ninjye ukomeretsa ninjye womora hari Yesu ukomeretsa hari na Yesu womora gusa byose biri mu bumana bwe ni mu bumana ariko mufite dufite ikibazo turi kwakira bavuga ngo twatubwira ngo Yesu aromora Yesu atanga viza Yesu atanga ubukire Yesu atanga kurya nimutubwiye ko Yesu ashaka no kwemera ko dusonza ko ashaka kwemera ko tunambara ubusa ko tunarara hanze ejo twaranze tukita tugusha bibiliya uyu Yesu yarabivuze abasomyi ba bibiliya nubwo bari kuzigurisha ntacyo zabamariye ariko ziba zarabigishije Yesu yarabivuze ubwo abivugaga muri Matayo 24 yaravuze ngo mwirinde hatagira umuntu bayobye yaravuze ngo hazabaho inzara hazabaho n'intambara ibyo byose yavuze ko bizabaho aravuga ngo ariko mwirinde nimuhagarika umutima bivuze ngo umuntu wamenye Yesu nta bintu bimuhagarika umutima noneho arangije avuga ibyo byose hazaduka abahanuzi b'inyoma ndetse abo bose bazayobya benshi ariko wihangana akageza imperuka uwazakizwa haleluya bivuze ngo muri Yesu harimo kwihangana iyo umuntu ari muri we abahawe imbaraga zituma yihangana yego Joseph Imana ngo umugisha cyane twari turi kugana ariko tunakubita abona akantu gato ariko karimo kuri kushi cyane ntago nabigushinjaga ariko hari bene so bitirira so reka mvuge gucyo harabitirira so baje bambaye umwambaro nk'uwo yahaye abana be bari kuza bakayobya abana agira ngo manze mbisigase batamenya ko bose ariko bameze Yesu yaravuze ngo muzamenyera ku mbuto zabo icyakora cyo iyi mbuto zitinze kuza hari n'ubundi buryo tujya tubamenyamo kandi uduteze amatwi muri kano kanya afite ubwenge Imana yamuhaye ashobora no kumenya ukuri kw'ijambo ry'Imana riri gusohora muri iyi minsi watubwiye uti hari usonjo nagezemo njyewe mbona uyu ugaragara nk'umushumba ari we nyiri butike ari gucuruza n'inyungu ziboneka uti ariko nasize mbabwiye ukuri kw'ijambo ry'Imana bwa ko nibatihana bagiye kubona ishyano ati none uyu munsi batangiye kugurisha bibiliya n'ibitabo by'indirimbo umusanzu we kuri uyu munsi Joseph tutarinjira mu butumwa Imana yaguhaye ushobora no gusanga biri muri ibyo ngibyo umusanzu kuri uyu munsi nuhe mu bantu b'Imana babwiwe Yesu nabi yego babwiye Yesu ne bafata Yesu nabi bakaba bari kugenda batera Imana umugongo bitewe n'ababwiye Yesu nabi umusanzu wa uyu munsi nuhe niki Imana iguhagarike nihe niye ntego Imana iguhagukije muri kano kanya uje gutanga umusanzu uwuhe mu bantu b'Imana kuri uyu munsi Imana ngira ngo imaze iminsi mbwira ko mbwira abantu ko bava mu kivunge cy'abandi bakizera Yesu bagakizwa neza kuko abantu babaye mu kivange baba mu kivunge ariko ntibasobanukirwa Imana by'ukuri ariko uyu munsi abantu nibasohoke mu gikunde cy'abantu bagendana nabo bagendane na Yesu bagendane n'Imana kandi iyo umuntu abanye n'Imana imumenyesha amagambo yayo kuko Yesu ngo ari kumwe n'abigishwa ngo yabunguraga ubwenge bagasobanukirwa ibyanditswe iyo umuntu rero abanye na Yesu neza amwungura ubwenge agasobanukirwa abo bantu rero umuntu rero ikintu gituma umuntu atamenye inzira abana n'abantu ntabane na Yesu akabana na Potere ntabane na Yesu noneho yabana na Potere usambana nawe akazasambana yabana na Potere unywa inzoga nawe akayinywa ariko nabana na Yesu Yesu azamwungura ubwenge Yesu azamuyobora inzira ikibazo abantu batinze ku bandi ntibatinda kuri Yesu yego hari akaba namenyeje ubundi nimba ariko ntago mbizi saba n'abantu kugira ngo bajye bakitonda nimba ariko uradufasha ngo iyo batijwe n'umwapote cyangwa se umushumba uzwi kubyaha runaka ngo burya ngo nawe abe kubatijwe ngo abe gushyize mu rugero nimba batijwe n'umushumba ujye usambana nimba utasambana ngo direct ngo mukwite uhite uvana mu mazi ibyo bintu ni ukuri uko si ukuri ntabwo ari ukuri bihaka ni imbere ya kamera keretse ahubwo waje ari we wakurikiye waje ari we ukurikiye utakurikiye Yesu utakurikiye Imana nyine ubwo bivuze ngo waje ari ukurikiye wakwandura kamere ye kubera ko n'ubundi kamere ye niyo ugiye ukurikiye
ariko waje ukurikiye Yesu uwandura kamere ya Yesu we niyo yaba ari umunyabyaha ntabwo ibyaha bye byagufata ariko utaba imaso byagucakira nyine navuze ngo ari ukurikiye kuko ari aba hari uburyo abandi ndakubatije mu izina rya Yesu y'Imana Data umwana umwuka arakushyizeho ikiganza kubera ko icyo kiganza ngo kitarimo Imana kirimo bya byaha ngo atekashe umva abantu babisobanukirwe iyo wahamagawe n'Imana Yesu abigishwa ba Yesu ngo basanze hari umuntu uri kuvuga Yesu turi kugendana ndakumva cyane arimo ngo arimo avuga mu izina rya Yesu cyane ariko ntabwo yarakijijwe ariko ngo arimo avuga mu izina rya Yesu cyane none ngo abigishwa bamubuza kuvuga baramubwira bati ceceka kubera kuri kuvuga Yesu ariko ntubana natwe ntabwo ukijijwe uravuga Yesu ute none ngo barangije babwira Yesu bati Yesu twabonye umuntu uri kuvuga mu izina ryawe ariko twamucecekesheje arababwira ati hoya mwe gucecekesha umuntu uri kuvuga izina ryanjye kubera kutaturwanya ntabwo aba ari umubisha wacu uwo ari mu ruhande rwacu ni mu mureke niyo mpamvu se muri kubona abantu bakora ibyaha bakora umurimo w'Imana mugaceceka gusa mukanga kuvuga gweya ntabwo iyo ariyo mpamvu ahubwo narimvuze ngo iki narimvuze ngo umuntu uri kuvuga izina rya Yesu uko yarivuga kose na nuva ngo iryo zina rikuvuga ryo rifite imbaraga ibiri muri we rero ntibirirusha imbaraga ahubwo iryo zina ryo rifite imbaraga niba waje wizeye izina rya Yesu umuntu akakubwira Yesu ariko afite ibibi muri we ntabwo niba wakiye Yesu yakubwiye wowe ntacyo byahinduraho ngo wandure kamere ye icyakora nutindana nawe ukamugira inshuti uzandura ariko numenya ubundi ikibazo nuko umuntu abana n'umuntu ariko yamumenya ntamuhunge iyo ubanye n'umuntu ukamumenya ko ari mubi ntuguma kugendana nawe ahubwo uramuhunga yego urakoze cyane iyo ubanye n'umuntu ukamenya ko ari mubi uramuhunga Imana igumisha ubushize atubwiye yuko umuntu udasenga umuntu utubaha Imana umuntu utizera Imana ari ugira umwanzi ariko tubonye yuko ari n'umuntu mubi urabihuza gute ibyo bintu bo uko mbihuza nuva guhunga ikibi ubuhunzi kibi kiri ikibi kugira ngo utagendana nacyo ariko ntubuhunze uwo muntu ubuhunzi kibagira kubera kurabona ko Yosefu iyo adahunga muka Potifari yari gusambana na muka Potifari ariko kubera ko yamenye ko muka posta uri uyu mugore wa posta wa Potifari uyu nguyu afite ubusambanyi afite umudayimoni w'ubusambanyi afite ingeso y'ubusambanyi ntabwo ari bugumane nawe nagumana nawe arasambana none se ubu nubona umujura agiye kwibuzagendana nawe nawe bazagufata mu mabandi ariko igihe wamenye ko yiba wirinda kugendana nawe kugira ngo nawe udafatwa nawe hamwe nawe mu bujura bivuze ngo rero ntabwo wa muntu ari umwanzi wawe ahubwo umwanzi ni Satani ugendana nawe wewe urahunga icyaha kuko ni wo mubi umubi ni Satani ariko ntabwo umuntu ari mubi kuko n'uwo mubi yaba mwiza akaba inshuti yawe niyo mpamvu nababwiye ngo umuntu usenga ntagira umwanzi ni uko umuntu usenga umwanzi we ni Satani ariko abantu si abanzi kuko umuntu ukijijwe ahubwo ashaka ko ababi nabo baza bakaba inshuti ze bagahinduka bagakizwa akazabona iminyago atahana mu ijuru ariko iyo uhunze abantu babi uzabwiriza abandi se ni bande uzabwira ubutumwa bwiza abo babi nibo bakeneye ubutumwa bwiza nibukwiye rero nibukwiye kubwiriza ubutumwa ntabwo ukwiye kubagira abanzi bawe kuko iyo umuntu wamugize umwanzi ubwo nyine ntabwo abakiri ku ntabwo ubu kivugana nawe n'ubu kigendana nawe ntacyo uba ntiwanamuburiraho aho kumuburira ahubwo washaka igico kimugirira nawe ariko iyo umuntu iyo uzi ko umwanzi ari Satani uhangana na Satani uri mu bantu ariko abantu ukabakiza umubi urakoze cyane uhangana na Satani uri mu bantu ariko abantu ukabakiza umubi reka twinjire mu gice cya kabiri cy'ikiganiro cyacu aricyo kirimo ubutumwa Imana ishyize ku mutima we kugira ngo
utambutse. Data twese turagushimiye mu izina rya Yesu, tugushimiye ko wabanye natwe umunsi, waturinze, uduhaye amanywa kugira ngo tuyakoreremo. Mwami, turagushimiye ko uyu munsi waduhaye ari umunsi mwiza, ari umunsi w'ibyishimo. Habwe icyubahiro. Turi hano kuri iyi kamera y'Umusaraba TV. Mwami, reka abantu badukurikiye bose bahabwe umugisha nawe. Kandi ndinginze kugira ngo ubutumwa bwiza buca kuri uyu Musaraba TV, mwami buhindure benshi kuba bakiranutse. Kandi ubwo mpagaze imbere y'abantu benshi ndetse bari ahantu hatandukanye, umuntu wese urimo adukurikiye, ndinginze kugira ngo ubutumwa bwiza bumugereho kandi buhindure byinshi mu buzima bwe. Haleluya. Haba mu bugingo bwe bihinduke, haba mu buzima bwe bihinduke, maze ukomeze kwihesha icyubahiro. Kandi ntaba ari njyewe uhagaze imbere y'abantu, ntaba ari njyewe uri imbere y'abantu, ahubwo mwana umwuka wera akorere muri njye kugira ngo akize benshi. Sabye nize mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Turabasuhuje mu izina rya Yesu. Ni Habimana Joseph ugarutse, kandi ndabakunda cyane ku Musaraba TV, ndabakunda. Imana ibahe umugisha kandi bishimire. Ijambo rero mfite rifite insanganyamatsiko igira ngo igira iti Yesu niwe wenyine ukiza ibikomere. Niwe wenyine ukiza ibikomere. Ni Yesu wenyine, nta wundi. Ni Yesu wenyine ukiza ibikomere. Ni ryo jambo bazaniye, nibwo butumwa bazaniye uyu munsi. Ndagira ngo tubanze dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka. Turasoma igice cya kane, turaza guhera ku murongo wa 16. Haravuze ngo ajya i Nazareti, iyo yarerewe. Ku munsi w'isabato yinjira mu isinagogi nk'uko yamenyereye, arahagarara ngo asome. Bamuha igitabo cy'umuhanuzi Yesaya, arakibumbura, abona igice cyanditswemo ngo umwuka Uwiteka ari muri njye, nicyo cyatumye asigira kugira ngo mbwirize abakene ubutumwa bwiza. Yantumye kumenyesha imbohe ko zibohorwa n'impumyi ko zihumuka, no kubohora ibisenzegeri, no kumenyesha abantu iby'umwaka umwami agiriyemo imbabazi. Amaze kubumba igitabo agisubiza umurinzi w'inzu, aricara. Abantu bose bari mu isinagogi baramutumbira amen. Nagira ngo dusome na hano mu gice cya karindwi, mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka, murongo wa 11. Haravuze ngo bukeye ajya mu mudugudu witwa Nayini, abigishwa be n'abantu benshi bajyana nawe. Ageze hafi y'irembo ry'umudugudu ahura n'abikoreye ikiriba, uwari wapfuye yari umwana w'ikinege kandi nyina yari umupfakazi. Abantu benshi bo muri uwo mudugudu bari bamuherekeje. Umwami Yesu amubonye amugirira imbabazi, aramubwira ati wirira. Yegera ikiriba agikoraho, abakikoreye barahagarara. Ati muhungu, ndagutegetse byuka. Wari upfuye arabaduka atangira kuvuga. Yesu amusubiza nyina amen. Aleluya. Ndagira ngo
mbabwire ko Yesu ari we wenyine ukiza ibikomere bigakira. Yesu ni we wenyine womora ibikomere bigakira, nta wundi ushobora kugukiza ibikomere keretse Yesu wenyine. Aha dusomye muri iki gitabo ni Yesu ubwe wafashe umuzingo w'igitabo cy'ubuhanuzi bwa Yesayi, kandi Yesayi yahanuraga ubuhanuzi ari Yesu ahanura ko ari uzaza, ko ari uzaza ni we yavugaga, nta wundi Yesayi yahanuraga. Ndababwira ko Yesu yahanuwe n'abahanuzi benshi mu gihe cy'isezerano rya kera, bivugwa ko n'Aburahamu bwe, Aburahamu bwe ngo akimara guhishurirwa Yesu ngo yahise avuga ngo mbonye umudugudu uruta indi midugudu, ngo arangije abona ko kubaka amagorofa mu isi ntacyo byamumarira adatuye muri uwo mudugudu, ngo asanga umudugudu urimo ubuhungiro, umudugudu urimo ibyishimo, ari umudugudu ahishuriwe. Nta wundi ngo Aburahamu yari abonye ni Yesu. Kubera ngo Aburahamu yagiye kubona ngo abone umudugudu Imana yubatse kandi iranawurema, Imana yubatse umudugudu iranawurema. Ndagira mbabwira ko muri iyi si ni ahantu hubatse haremye, kuko abantu bakamagorofa ariko agasenyuka, yemwe bakora amamodoka agasaza, bakora indege zigasaza, n'abantu ubwabo igihe cyabo kigero kikarangira, ariko Imana yaduteguriye Yesu ari wa mudugudu Imana yubatse irawurema, kugira ngo abamwizera bazabone gakondo, bazabone aho batura hatazasaza, hatazarangira, ahantu haremye. Imana itugirire neza. Aburahamu rero ngo akimara kubona uyu mudugudu ngo arangije ntiyubaka, Aburahamu rero tubwira ngo yashaje akiba mu mahema, kuko ngo yimuraga ihema agiye kugira ngo yubake amazu, ngo yahitaga abona umudugudu imbere akavuga ngo reka mbe mbaye mu ihema, ariko mbonye umudugudu Imana yubatse iranawurema, arangije akavuga ngo niho nzatura. Niyo mpamvu Aburahamu Imana ngo yamukunze ngo imuraga imuha umurage wo kuba sekuruza w'abizera, kuko yizeye Imana bimuhanira no gukiranuka. Irangije Aburahamu ngo niyubaka mu isi, kanza nkubwe nubwo mu isi nta nzu hafite, ariko mu ijuru hariyo amazu. Yesu ubwe rero uyu nguyu wahanuwe kuva icyo gihe cyose, niwe ubwe igihe yamaraga kuboneka amaze kuvuka byawe na Mariya, amaze kugera ku isi, amaze kwigaragariza ab'isi ko yaje, niwe wavuze ngo nimuhagarika imitima yanyu nimwizere Imana nanjye munyizere. Aravuga ngo kwa data hariyo amazu, aleluya, kwa data hariyo amazu menshi, hariyo amazu menshi, ni menshi. Nubwo ikigari utahagira inzu, ariko kwa data hariyo amazu. Nubwo mu babyeyi bawe nta mugabane baguhaye, kwa data hariyo umugabane. Hari umuririmbyi avuze ngo mfite umugabane mu ijuru, mfite umugabane mu ijuru. Nubwo mu isi nta mugabane wahagira, ariko ndashaka kukubwira ko mu ijuru hari umugabane. Yesu rero ni we wenyine womora ibikomere. Abantu bafite ibikomere bagendana nabyo, hari abafite ibikomere by'uko bamaze imyaka myinshi Kigali bakodesha batagira aho baba, bafite ibikomere y'uko ababyeyi babo babimye imigabane, abenshi bafite ibikomere ko ababyeyi babaciye babirukanye. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo humura, Yesu ibyo bikomere ugenda nyuma aranye igihe, ndagira ngo nkuhumurize, nkubwire ushobora kubikumara ni Yesu wenyine. Ndagira ngo nkurangire aho wakirira ibikomere ni muri Yesu, naho ahandi hose ni ugukomereka gusa. Ahandi hose wajya usanga ibikomere bihari, ahandi hose wa yemwe umukobwa arashaka akavuga ngo ubwo ababyeyi wenda mu babyeyi nabuze ntawamuhumurije nabonye, akavuga kereka ashaka umugabo wenda nzahumurizwa, wenda umugabo azamara ibikomere, yahagera ibikomere bikiyongera. Mperutse kubona umukobwa wavuye iwabo bakennye cyane, ngo bakennye barakennye, ubukene bwarabishe babura ibyo kurya, arangije akora akazi ko mu rugo, ageze i Kigali avuye mu ntara, ahageze akora akazi, ariko akazi agakoze ngo ageze aho abona umugabo umushaka,
amushatse aravuga ati wenda mbonye ubuzima umugabo ageze aho aramuta ibikomere birangije biriyongera aho habaye ibikomere by'ubukene bw'iwabo hiyongeraho ibikomere by'uko umugabo amushatse nawe akamuta umukobwa abaho nabi ajya mu buraya kubera kubura ubuzima ndagira ngo ko hari abantu bagiye yemwe urahari nawe wagiye mu buraya kubera ibikomere uvuga ngo wenda niho urabona imibereho ariko ugeze mu buraya naho usanga nta buzima buhari ariko njya kukubwira Yesu wagukiza akagukiza ibikomere ubwo buraya wajyamo kubera ibikomere wahuye nabyo Yesu yabigukiza akaguha ubuzima nawe ukagira imibereho yabigukiza ukagira umunezero nubwo utawubonye mu muryango nubwo utawubonye mu baturanyi nubwo utawubonye aho washatse ariko Yesu yaguha umunezero lala siri binifu edayi Yesu yomora ibikomere bigakira arabikiza ngwino usange Yesu njye kukubwira uwagukiza ni Yesu wenyine nta handi wakirira ibikomere keretse muri Yesu uwo mukobwa mbabwira yagize akaga ajya mu buraya ajyamo kubera ibikomere ubu hari abantu bari ku muhanda kubera ibikomere bahuye nabyo hari abantu bari kuzerera kubera ibikomere bahuye nabyo yemwe hari abantu bari mu ngeso kubera ibikomere bahuye nabyo bari basa nk'abiyahuye wagiye mu ngeso usa nk'uwiya biyahuje ibiyobyabwenge wewe uri kwiyahuza ibiyobyabwenge uri kwiyahuza urumogi uri kwiyahuza itabi uri kwiyahuza inzoga kubera ibikomere wahuye nabyo nyamara n'iryo tabi rikumereye nabi naryo ubigezemo nta mahoro ufite ugeze uri kumwe itabi ariko nta mahoro uri mu buraya nta mahoro yemwe nta hantu ho gukirira keretse muri Yesu Yesu niwe ukiza ibikomere bigakira umuntu akabona umunezero nta wundi wagukiza ibikomere ni Yesu ibyo watewe n'imiryango Yesu arabigukiza ibyo watewe n'abaturanyi Yesu arabigukiza ibyo watewe n'umugabo Yesu arabigukiza ibyo watewe n'umugore Yesu arabigukiza Yesu yomora ibikomere uwo mukobwa yarambabaje cyane arangije ngo agiye mu buraya ngo arebe ko yabaho ariko imibereho nabwo arayibura agezeho ngo ashatse umugabo bwa kabiri arangije ngo umugabo nawe amutera ibindi bikomere icyo akora ngo arangije ajya gusenga ajya gukizwa ariko nabwo ntiyakizwa neza yagira ngo winjira muri Yesu neza urahabona umunezero arangije umugabo nawe ngo birananirana uwo wa kabiri birananirana aramuta ngo ajya kuba wenyine ndashaka kukubwira ko Yesu ari ukiza ibikomere yari ashatse uwa kabiri ngo wenda aramukize ibikomere by'uwa mbere biranga wowe uri gutura urugo rwawe ngo ahari wenda ngo uzashaka umugabo wa kabiri ngo wenda uzamuboneraho amahoro ni amahoro yo mu isi wowe uri guta umugore wawe ngo wenda ntushake umugore wa kabiri dore ko muharaye ngo abadiyasipora ngo muharaye ngo abagore b'iyo ngo mu mahanga ngo muharaye ngo abagabo ngo baturutse iyo ngiyo ni amahoro yo mu byaha ni ku Uwiteka avuga ndagira ngo ubwire ko ahantu wakira ni muri Yesu ngo muharaye ngo abadiyasipora murabiharaye ngo murabiharaye ngo niyo muzakirira nzaba ndeba ntaho muzakirira nimutemera Yesu ngo abakize ntaho muzakirira aho muzasanga hose muzasanga hanyerera ni ahantu hatanyerera mu isi ntahatanyerera ugira ngo nubona amafaranga uzoroherwa ugasanga naho haranyerera ugira ngo nugura imodoka uzoroherwa ukumva wakwifuje no kugenda n'amaguru ukavuga uti niga nzoroherwa wakwiga igifaransa kikagukamana yewe ukavuga uti ubu wenda niniga impamvu ni uko nize kaminuza wayirangiza icyongereza kigashira ariko ndakurangira Yesu ko ari we ukiza wenyine niwe umara umubabaro niwe womora ibikomere ibyo wakomeretse niwe ubigukiza bikarangira nta handi rero uzakirira ni muri Yesu ngwino muri Yesu urakira bantu rero ngo bari gushaka kugarura ngo za nyabingi zabo za kera
ngo bari kuvuga ngo abantu bababwirije ngo imana y'abazungu ngo yo muri bibiliya ngo babakura ngo ku mana yabo, ariko kambabaze ubundi mwavukiye mu Rwanda cyangwa hari ahandi mwavukiye? Abantu bavukiye mu Rwanda ni mumbwi, reka tuganire mu bimbwi. Abantu bavukiye mu Rwanda muri bukazanya bingizara bamazeho abana, muri bukazanya bingizi bategeka kuziha inka nta mutunzi, mukashaka ihene zibara rimwe nta hene woroye, ugashaka inkoko nayo wowe woroye, kibwa uyishaka warayibuze. Mwibukazanya bingizara bamazeho imiryango, none ngo mushaka kuzigarura? Nimuzigarure, ndagira mbabwira murapfa umusubirizo, ni murapfa umusubirizo. Niba mushaka kugarura Satani, niba mushaka kugarura Nyabingi murapfa. Ndagira mbabwira ngo mwagize amahirwe, twagize amahirwe, abamisioneri batuzanira ubutumwa hano muri Afurika turabumenya, tumaze kumva ubutumwa turizera Yesu ahita azabana natwe, adukiza Nyabingi zari zaratumaze, adukiza ibitega, adukiza abadayimoni, adukiza abazimu bari baratuzengereje, turangije ubu turanezerewe, turambara amakote tukagenda tumeze neza. Nyabingi zamanikaga abantu mu biti abandi zikabajyana bakagwa iyo ngiyo, none murashaka kuzigarura? Murapfa rero, ubu mugiye gupfa ubwo mugaruye Nyabingi. Ariko ndashaka kubabwira, Yesu wadukijije abadayimoni, Yesu wadukijije Nyabingi, Yesu wadukijije, Yesu waturokoye. Mani tugirire neza. Noneho uyu mukobwa nari ndimo mbabwira, nabonye ubuhamya bwe, ni uko umugabo wa kabiri aho kugira ngo amumare ibikomere yamuciye akaguru, none bagenda n'imbago, yamuciye akaguru, none bagenda n'imbago, yavuye iwabo mu ntara agenda n'amaguru. Ari umukobwa mwiza, aza ari umwana, akora akazi ko mu rugo, afite ibikomere by'ubukene bw'iwabo, arangije asatse umugabo i Kigali ati wenda aho ngaho ho ndorohewe. Umugabo baramutaye, asatse wa kabiri amuca akaguru. Urumva hari aho yakiriye se? Ariko muri Yesu niho hari ubuhungiro. Ndagira nta handi ubuhungiro buri, naho ubuse ubuhamya ko tubufite bwinshi. Ndagira mbabwire ko nanjye Yesu yangiriye neza, tubufite bwinshi. Njyewe nabayeho bantu bazi ko nta mugore nzagira, baba bambonaga nk'umuntu waho ngaho utazigira icyo nimari. Ndetse hari uwigeze ambwira ngo yandebye abona nta mukobwa uzanyemera, ariko wabereka ko umugore mfite. Imana yampaye Yesu yomora ibikomere. Niki njyewe nerekanwe nambaye bodaboda njya gusezerana, ariko ubungubu nambara inkweto y'ishongo, nambara na supuresi, ndazambaye. Ubu se mugira ngo ntabwo Imana yomara ibikomere? Rwose sinambaye ikositimu kandi nerekanwe nambaye bodaboda. Niki nagira mbabwire ko Yesu yomora ibikomere? Bavuga ko nta mukobwa uzanyemera, ariko si umugore mfite nzamubazanire mu murebe. Ni umugore mwiza cyane w'inzobe, ndetse ngwiki barandebaga ngo nta mugore uzanyemera, bakavuga ngo bakareba isura yanjye ngo dore uko nje naje i Kigali mvuye mu ntara, abantu bavuga ngo ndi umudayimoni, barebaga umutwe wanjye kubera ngo ni munini, ngo abadayimoni ngo bagira ibitwe binini. Bawureba bakavuga ngo uyu muntu ngo umenya atari umuntu, kubera ko inzara yari yaranyishe, nanjye nari narakomeretse inzara yaranyishe. Muzambwire nzagaruke mbahe ubuhamya niba mubushaka, ariko umunsi ntabwo aribwo nje kuba. Inzara yari yaranyishe, nzi Kigali nagenda mu modoka abantu bakamunga, bakajya bavugana ngo ariko se ngo abadayimoni muzi ko i Kigali bagenda n'amaguru? Ngo ahubwo murebe neza ngo umenya ngo umudayimoni yadukurikiye. Ari njye bari kuvuga kubera inzara narabaye amagufa gusa, umutwe wanjye ari munini, kuko umutwe iyo umuntu ananutse ntunanuka, ahubwo usigara ari wonyine. Nanjye nari meze nk'umutwe wonyine utagira igihimba. Ariko ndashimira Yesu, ndashimira Yesu kiza, none Yesu yampaye umugore, ama n'abana, ariko ubu se munganye iki? Yesu yomora ibikomere. Niki ni uko nabaye muri Yesu. Iyo naba muri Yesu mba narapfuye, iyo nakizwa mba narapfuye, mba naribagiranye.
ariko kubera ko nageze muri Yesu Yesu yaranyijije Yesu yaranyijije niyo mpamvu namuvaho nawe ndaje kukubwira ngo vayo muri Yesu va muri ubwo buraze muri Yesu baraguca kaguru nawe barakaguca va muri ubwo buraze muri Yesu vayo vayo nawe utaragwayo va muri iryo kaba ataragukebesha urwembe vayo bataragukebesha urwembe vayo kuko nutaza baraguceba barakutsinda vayo wakire Yesu agukize ibikomere vayo mwakire agukize ibyo bikomere watewe naho wavutse ukabiterwa naho warerewe humura Yesu ni umubyeyi Yesu niwe twahawe nk'agakiza kacu humura aragukiza ibikomere byawe arabirangiza haleluya nawe uragira ubuzima mabwire ngo iki babwire ngo iki ko Yesu yangiriye neza ubundi umuvuga butumwa bwiza bantu benshi baranze wenda mu mahanga niho ntarajya ariko hano mu Rwanda hose baranze vuga ubutumwa hose je wa deperios iranzi natorero ntagiyeho hari amajyepfo ari amajyaruguru ari burengerazuba ari burasirazuba hose muranze muranze mvuga ubutumwa ariko niki kiri ninduri kubaroga ngo musubire mu byaha mutangiye kuvuga ngo bafunze isengero ngo none mugiye kugurisha bibiliya ngo musubire gucuruza urwango barabatsindayo baragukubita icupa mu mutwe banguka ahubwo banguka uguma muri Yesu niba bafunze amazu mwasengeragamo ntibafunze isengero sengero ni twebwe nitwe Yesu abamo nitwaturamo ntabwo atura mu mazu y'ibyondo mwubatse atura muri twe iyo umwizeye aguturamo kandi yagutuye murabimenya atangira gukora umurimo muri wowe atangira kwirukana abadayimoni tangira kwirukana yirukana abadayimoni ugasigara ufite umunezero yirukana umujinya ugasigara useka yirukana kamera ugasigara uririmba Yesu ni umukiza w'abari mu isi yose ndamubarangiye nimuze mumwegere niwe buye rizima ngo ryanzwe n'abubatsi ariko nibuye rikomeza imfuruka ndagira ngo mbabwire ko ari ukize ibikomere bibiliya yatubwiye ngo iki yatubwiye ngo yansigiye kubwiriza ubutumwa bwiza no kubohora imbohe yemwe kaze mbabwire Yesu niwe ubohora niwe wakubohora iyo ngo y'ubusambanyi ufite niwe wakubohora iyo karande yakukurikiye nyabingizi wanyu zagukurikiye niwe wakubohora akagukiza none se ugira ngo uranezerewe ntubashwe uraboshwe ariko Yesu njye kukubwira arabohora akiza ibikomere mwumvishe bibiliya yatubwiye ngo iki amubonye amugirira imbabazi Yesu ni umunyembabazi amubonye ndashaka muri iri jambo muri igice cya karindwi dusomye cumi na rimwe umurongo wa cumi na rimwe muri ahangaha mu butumwa bwiza muri Luka ndashaka ngo twumve Yesu ngo amubonye amugirira imbabazi ariko uzi ko ari igihe umuntu akubona akakubonaho kugira ngo akugirire imbabazi ahubwo agashaka uko aguhuhura ariko Yesu ngo amubonye amugirira imbabazi kandi mbabwire hari n'abantu ubundi bakomerekeye no kuri izi kamera bakomerekeye kuri izi social media hari abantu bahafite ibikomere ariko njye kubabwira Yesu ukize ibikomere nubwo wakomerekeye kuri izi social media ukahakubitirwa amabuye bakagukomeretsa yemwe rimwe ukivumbura ngo ntuzahagaruka ubundi ukagenda ugiye ari kubera ibikomere wahahuriye nabyo ariko njye kukubwira ngo Yesu niwe womora ibikomere oya Yesu niwe womora ibikomere nubwo ntawe ugufitiye imbabazi ariko Yesu agufitiye imbabazi amubonye uyu ni umugore w'umubibiliya ivuze ngo yari umupfakazi nubwo nawe uri mu kibazo gikomeye ukaba udafite kirengera uri umupfakazi ntawe ukwitayeho yemwe uri impfubyi ntawe ukwitayeho ariko njye kukubwira Yesu ko akuzi uyu mugore w'umupfakazi ngo arangije yari afite umwana umwe
umwe wenyine ari waririraho yapfaka yafite umwana umwe umuhungu arangije ikibazo wa mwana we arapfa apfuye mbabwira ko umuntu ageze mu byago ntabura bamuherekeze iyo umuntu ageze mu byago abantu barasa ariko yewe data we iyo umuntu ageze mu byago abantu baramuherekeza ngo babonye ko umwana apfuye abantu ngo bahita baza baramuherekeza ngo bamuherekeza bikoreye ikiriba kirimo wa mwana bikoreye imva bikoreye isanduka bagendana nabo bamuherekeje ngo bakagenda barira na warira ariko Yesu arebye ngo Yesu ngo yimvamo guca muri umudugudu w'inayini ngo arangije bakubitanye nabo ngo Yesu yumvishemo guca muri umudugudu ngo ahita kubitana n'aba bantu ngo bikoreye ikiriba cyangwa se bikoreye isanduka irimo umwana wapfuye barangije ngo barangije babonye umugore wapfushije ari kurira ngo abona n'abandi bari kumwe nawe barira ariko abona nubwo barira nta mbabazi bamufitiye abantu bashobora kukurira ariko nta mbabazi bagufitiye none se kumaze igihe mu bukene ufite bene wanyu bakize ujye mukumva bari kuvuga bati mwene wacu arakenye ko nawe akuguriye inzu ni ikimenyetso cyerekana ko nubwo barira ariko nta mbabazi bagufitiye ntazo none se igihe umariye ku musozi ubana n'abantu bakomeye yemwe kusengera abantu bakomeye bafite uburyo ndetse yemwe bafite imodoka bakaguhamagara bakanagutwara mu modoka ngo ujye kubasengera ukabasengera yemwe ukanabahanurira barangiza bakakureka ugataha bakaguha bitanu ugataha bitanu ukabirya uwo munsi bikarangira ko ntawe uvuga ati reka mugurire inzu ni uko nta mbabazi bagufitiye ariko Yesu we amubonye amugirira imbabazi amena bivuze ngo nta muntu ugufitiye impuhwe keretse Yesu wenyine abantu babareke nta muntu bakufitiye ariko Yesu ni we ugufitiye imbabazi ni we wenyine ugufitiye imbabazi ndumva mfashijwe cyane Yesu agufitiye imbabazi agufitiye imbabazi arangije umva ijambo batigeze bamubwira Yesu niwe ari mubwira nawe ijambo utabwiwe n'ababyeyi Yesu arari kubwira n'umwegera ijambo umugabo atakubwiye Yesu arari kubwira ijambo umugore atakubwiye Yesu arari kubwira ijambo abavandimwe batakubwiye Yesu arari kubwira wowe gera Yesu niwe ugufitiye imbabazi arangije ngo Yesu aramubwira ngo wirira tekereza bavuye mu rugo barira anarira nta wigeze amubwira ngo wirira kubera iki nta mbabazi bamufitiye baramubwira ngo yirira se ikimuriza bakivanyeho ese umuntu yakubwira ngo humura cyangwa ceceka igitumurira yakivanyeho urarizwa n'ubugumba nta mwana yaguhaye neza akubwire ngo wirira kandi nta mwana aguhaye akubwira ngo wirira se kurizwa n'uko wabuze akazi hari ako aguhaye akubwira ngo wirira se ko waburaye hari ifunguro aguhaye ariko barimo arira Yesu abibonye abona ikimuriza kandi azanwa no kugikuraho aramubwira ngo wirira nawe wirira Yesu agufitiye imbabazi arangije kumubwira ngo wirira ngo ahasigaye ahita ngo ahagarika abafite ikiriba abikoreye imva arabahagarika arangije ngo cya kiriba gikoraho haleluya ndagira ngo ngo arangije ngo akora kuri cya kiriba bivuze ngo uyu munsi Yesu akore ku kibazo cyawe ikibazo cyawe Yesu umunsi agikoreho icyo kibazo cyawe agikoreho kuko icyo nicyo kiratuma amarira yawe ashira nicyo kiratuma uhora kuko impamvu uri kurira ni uko ikikuriza kigihari ariko Yesu nagikoraho uyu munsi nawe uraseka uyu munsi nawe amarira ararangira uyu munsi nawe amarira arakama impamvu uri kurira ni uko ikikuriza gihari abantu nibakure kurire kuko ikikuriza kiraha baravuga se ngo uri kurira none ubure kurira kandi ikikuriza gihari ariko Yesu ataraza urarira byanga biku Yesu atarakina yino urarira ataracaho umudugudu utuyemo uragumuririremo
ataraca muri karitsi yuwa murago muyiririremo kandi uturanye n'abafite uko bameze ariko nta witaye ku kibazo cyawe Yesu niwe wacyumvise Yesu niwe wacyumvise none yiyumvishemo gucaho ikibazo cyawe kiri arangije ngo akoze ku kiriba ahita ngo abakikoreye bagishyira hasi arangije ngo arategeka haleluya ngo ategeka umwana aravuga ngo muhungu ndagutegetse byuka muhungu ndagutegetse byuka Yesu nategeke nakoresha itegeko ku kibazo cyawe akoresha itegeko ku kibazo ufite uyu munsi nawe ugira ibyishimo nakoresha itegeko byuka umuhungu ngo arabyuka Yesu amusubiza nyina amusubiza nyina nyina ngo amubonye amarira arashira nyina amubonye umunezero uragaruka nyina amubonye amarira ntiyongera kuza nyina arishima aranezerwa nyina arangije umwana amusubiza mu gituza cye yongera kumusubiza ku ibere rye araryonka ndagira nkubwire ngo nawe impamvu uri kurira ni uko ikikuriza gihari ariko uyu munsi Yesu agiye gutegeka uyu munsi Yesu agiye gutegeka ndaguhanuriye mu izina rya Yesu uyu munsi Yesu agiye gutegeka agiye gutegeka ikibazo wari ufite kigiye kurangira n'umwizera n'uzahwari n'umukurikira niba ari ushaka niba nawe wemeye kuzaho Yesu ari uyu munsi arategeka ikiriba arategeka ikibazo cyawe kandi abakikoreye baragishyira hasi Yesu ategeke ategeka icyo kibazo ategeka icyo kibazo ufite uyu munsi nawe ugira umunezero naje kukubwira ko Yesu ari ukiza ibikomere wenyine niwe womora ibikomere bikarangira amen Yesu niwe wenyine womora ibikomere bikarangira Marita na Mariya ngo bakundaga Yesu cyane kandi ngo Yesu nawe kuko yabonye ko bamukunda nawe ngo yabashyizeho urukundo arangije ngo abishuti yabo cyane gira Yesu inshuti kuko wagize inshuti abantu ariko ntacyo bakumariye wagize inshuti abantu ariko nibo bagusebeje nibo bagutaranze wagize inshuti abantu bari bakugirira nabi wagize inshuti umuhanuzi none yaragusambanyije wagize inshuti yemwe wagize inshuti umugabo none niwe gusenyeye urugo wavuze ngo ugize inshuti none yahise agusenyera urugo uzi ko ugira inshuti umugabo yazagahita atereta umugore wa wagize inshuti none zagukozeho abantu wabagize inshuti bagukoraho ariko gira inshuti Yesu niwe wenyine uzagukiza ariko ngo Marita na Mariya na Lazaro bagira Yesu inshuti baravuga ngo Yesu niwe nshuti yacu Yesu niwe nshuti yacu ngo bamugira inshuti ubwo Yesu ahari ntabwo bamfite mumubwirire ko nyiri mu nzira sinayivuyemo sinayiretse ubwo Yesu ahari ndaguma ngende hirya y'izuba hirya y'ukwezi hirya y'inyenyeri nzasangayo Yesu nzakirwa neza azambona menye iyo ugize Yesu inshuti arakubona akakumenya Yesu abonye Lazaro na Marita na Mariya bamugize inshuti arabimenya nawe aba inshuti yabo koko ngo bigere ubwo Lazaro arwara barangije bakamuhamagara bakamutumaho ngo Yesu Lazaro inshuti yawe yararwaye Yesu ngo arangije akabwira abigishwa bamuzaniye ubutumwa ati nimubabwire ko Lazaro atarwaye atazapfa ahubwo asinziriye Lazaro ntabwo yapfuye arasinziriye
bageze aho bamubwira ko yanapfuye Yesu arababwira ngo hoya ngenda bona sinziriye ariko ngo bageze aho ngo babumva ngo bumva ko Yesu nyine yabaretse ariko iyo wagize Yesu ishuti ntabwo akureka ikibazo wageramo cyose ntabwo Yesu aguta abantu ugira ikibazo bakaguta wagize ikibazo abantu barakureka kwera ko wagize ishuti abantu ariko agira ishuti Yesu ni utaguta mu kibazo abantu mu kibazo bagutamo ariko Yesu mu kibazo ntiyagutamo ndashimira Yesu utaguta mu kibazo Imana tugirire neza niyo mpamvu uzabona abantu badukanye n'amaterime ngo ni ugutamo ngo mute ngo yakwigo yamutaye nyine bagutamo erega muri ibyo bavuga ni nabyo bakora badukanye iterime ngo bamutaye ye ugira ngo ibyo bavuga si ibyo bakora si bagutamo nyine ariko Yesu ni utagutamo oh haleluya Yesu we ntiyagutamo abantu bagutamo ariko Yesu ntagutamo kandi abantu bajya bavuga ibintu bakabegwa n'icyo bivuga ngo yamutaye umuntu akakubwira ngo vayo ngutemo nawe ukemera ngo ngoreka ndajunemo aragutemo nyine hari ijya azaguhamaragara ngo ngwino ngutemo agutemo ibisabo kandi wowe wari uzi ngo wenda agiye kugutamo amafaranga naho ni mu bisabo abantu bagutamo ariko Yesu niwe utaguta mu kibazo niwe ndi kukubwira womora ibikomere we ntiyaguta mu kibazo abantu baguta mu kibazo ariko Yesu ntiyakigutamo Lazaro arapfa Yesu arangije ngo igihe kigeze aragenda ngo Marita na Mariya bamubonye baravuga ngo uje gukora iki ko Lazaro yapfuye kandi akaba yaramaze no kunuka iminsi irashize apfuye ariko Yesu aravuga ngo nimunyerekaho mwamushize muhanyerekaho mwamushize ngo barangije arababwira ngo sinavuze ngo niwizere abwiye arava ati sinavuze ngo niwizere urabona igitangaza bari bananiwe kwizera nawe unaniwe kwizera ariko uyu munsi wizere Yesu uyu munsi urabona igitangaza cy'Imana uyu munsi izere Yesu urabona igitangaza cy'Imana izere Yesu none tukivugana izere Yesu ni kukubwira uyu munsi urakira igitangaza cy'Imana uyu munsi turimo tuvugana izere Yesu uyu munsi izere Yesu ngusengere izere Yesu ngiye kugusengera izere Yesu ngiye kugusengera uyu munsi urabona igitangaza ngo hasigaye Marita na Mariya barangije bajyana Yesu ku gituro nawe Yesu umwemerere umujyana w'ikibazo cyawe kiri emera umujyana niba ari ubwo busambanyi bwakunaniye kureka mujyane Yesu umujyana umwereke mubwire ngo dore ubusambanyi bwarananiye Yesu araje agukure muri icyo gituro agukure muri icyo gituro cy'ubusambanyi araje agukure muri icyo gituro wahezemo icyo gituro arakikuvanamo ndagira ngo mbabwire ubwo Ezekiyeli yahanuriraga Abisiraheli bari i Babuloni muri Ezekiyeli ibice 37 Imana yaramubwiye ngo Ezekiyeli we byuka nkwereke ngo abyutse iramwereka ngo arahaguruka ngo ajya mu kibaya ngo asanga ikibaya cyuzuyemo amagufa Imana iramubwira ngo ubonye iki ati mbonye amagufa yuzuye ikibaya arangije iramubwira ngo mbese amagufa yabasha kubaho abwira Imana ngo ntabwo ndi kubona byashoboka arava ngo ariko mwami witeka ni wowe ubizi ni wowe ubizi arangije Imana iramubwira ngo ngohanurira aya magufwa uyabwira ngo yamwe mwamagufwa yumye mwe bwira aya magufwa yumye uyabwira ngo nimwumve ijambo ry'Uwiteka nanjye nje kuguhanurira uyu munsi Imana nanjye yanzanye ngo guhanurire guhanure nubwo abaye nk'amagufwa yumye ariko umunsi wabaho nubwo abaye nk'amagufwa yumye uri mu kibaya warumiyemo uyu munsi wabaho ukaba muzima arangije arahanura ahanurira amagufwa ngo hasigaye ngo uwo mwanya ngo uwo mwanya umwuka w'Imana aza muri ya magufwa ngo habaho guhinda isi iratigita amagufwa araterana igufa risanga irindi ryaryo ngo ako kanya Ezekiyeli agiye kubona ngo abona imitsiraji yafashweho abona inyama ziyamezemo abona byoroshwa uruhu arangije ngo ariko nta mwuka wari urimo arangije ngo Imana iramubwira ngo ngera uhanurire umuyaga ubwire ngo wa mwuka we
va mu mpande nyazisi uzuhe muri iyi mirambo yongera ibeho igira ubuzima ngo arahanura umwuka w'Imana winjiramo imirambo iba mizima abantu ngo bireme inteko bashima Imana nawe uyu munsi ugiye gushima Imana nawe uyu munsi wumvira ijambo wumva ubuhanuzi ugiye gushima Imana kuko Imana iragukura mu gituro urimo Imana iravuga ngo ubwire Abisiraheli ngo yewe wanzu wa Isiraheli we dore ni wowe magufa yumye muravuga ngo amagufa yacu yarumye ibyiringiro byacu byaraheze dore twaciwe burundu nawe wumva Imana itakubabarira ariko uyu munsi Imana irakubabarira wumva hari ubusambanyi ubamo n'uburaya n'ubutindanyi ubamo wumva nta mbabazi wabona ariko uyu munsi njya kukubwira ko Imana yakubabarira Imana iravuga ngo wabwire ngo nubwo wavuga ngo amagufa yacu yarumye ariko wabwire ngo ubwo nzabakura mu bituro byanyu mukingiranyemo mwabwoko bwanjye mwe muzamenya ko ndi Uwiteka ubwo nzabibavanamo mwabwoko bwanjye mwe muzamenya ko ndi Uwiteka nawe umunsi nanjye umunsi Imana ivuganye nanjye ko igiye kugukura mu gituro ukingiranywemo igiye kugukura mu busambanyi ukingiranywemo igiye kugukura mu bwibone umazemo igihe igiye kugukura mu buzima bubi umazemo igihe Imana ikugarutseho uyu munsi Imana ikugarutseho kandi kugarutse gufite imbabazi kandi gufitiye imbabazi kandi ibikomere byose wakomeretse ibyo wakomerekeye mu miryango ibyo wakomerekeye mu baturanyi ukabikomerekera mu nshuti wari ufite ukabikomerekera mu kazi wakoze ukabikomerekera muri icyo gihugu urimo wagiye i Burayi ugira ngo wenda ugiye kugira ubuzima ugeze uhurirayo n'ibigukomeretsa ugeze muri Kenya ugira ngo ugiye kubona amahoro usanga ibigukomeretsa ugeze i Buganda ugira ngo ugiye kubona ubuzima usanga ibigukomeretsa ugeze muri Aziya ugira ngo uzabonayo ubuzima usanga ibigukomeretsa ariko uyu munsi Imana ikuntumyeho iravuze ngo sohoka muri ibyo bituro muri icyo gituro ukingiranwemo usanga Yesu aragukiza kandi ibikomere byose wagize Yesu arabikomora amen uyu mwanya rero ngiye kugusengera uyu mwanya niba unkurikiye ukaba urimo undeba uyu mwanya ngiye kukubwira ngo Yesu n'ugufitiye imbabazi wenyine nta bandi bagufitiye imbabazi keretse Yesu wenyine ndagira nkubwire nakuhaye ubuhamya bwanyu uretse ko nzabuguha neza nzagaruka mbaha ubuhamya bwanyu ariko ndababwira ko nanjye narakomeretse ariko muhuye na Yesu anyomora ibikomere nari igihe cyageze nkajya mvuga ngo Imana nimpa umugore nzajya mwita mama urumva byari bigeze he nkajya mvuga ngo Mana numpa umugore nasengeye umugore wehe impamvu urimo kumufata uko ubonye nuko utamusenge njye naramusenge wehe urimo kumufata nk'ibyatsi nuko utamusenge njye naramusenge nasengeye no mu mazi ndi gusaba umugore nasengeye no n'ahantu habi cyane ndi kumwiherera ahantu mu buvumo nagiyemo mana ikajya imwita nzamuguha nkayibwira n'umuma mana nzajya mwita mama mugore wanjye iyo mubona mwita mbona ko yavuye mu masengesho ariko wewe ikibazo nuko wamubonye umutoragwe mu muhanda erega umugore arakomeye muri mwebwe muri gusenya ingo zanyu ntimuzi agaciro k'umugore cyangwa k'umugabo kuko Imana yaravuze ngo si byiza ko umuntu aba wenyine imuremera umufasha umukwiriye kandi irangije Imana iravuga ngo nicyo gituma umuntu azasiga se akabana n'umugore w'akaramata bakaba babaye umubiri umwe ubwo umubiri wawe wawanga ariko umubiri wawe ntuwubungabunga uko ushaka ntuwubungabunga ushaka kumera neza ariko umugore wawe umufata nk'ikitariho umugabo ukamufata nk'ikitariho muzabona ishano mwebwe muri gusenya ingo mukagizigerekaho n'izindi muzabona ishano ariko njye kubabwira ko ikomere mwagize Yesu niwe ubyomora nanjye ibyo nagize Yesu yarabimaze yarabyomoye ngendana umunezero uyu mwanya rero ndagira ngo ngusengere nawe Yesu agukure mu gituro urimo agukingurire usohoke uze wakire umunezero mana data wa twese ndagushimiye ko uyu mwanya wumvishe gusenga kwacu ndagushimiye ko ubu butumwa bwiza bubwiwe abantu
kandi amahanga menshi arabwumvise. Ndingeza kugira ngo umuntu wese umugirire imbabazi kandi umugirire impuhwe. Ari uyu nguyu uruhijwe n'ubusambanyi, mugirire imbabazi umukure muri iki gituro ariwe. Ari uyu uruhijwe n'ubwibone, mugirire imbabazi umukure muri iki gituro. Ari uyu uruhijwe n'ubutinganyi, mukure muri iki gituro, mugirire imbabazi. Ari uyu uruhijwe n'ubuzima bubi, ari ubukene arimo, mugirire imbabazi umuhe gushima, umuhe umunezero. Ari uyu nguyu, uyu mubyeyi umaze igihe atabyara, mugirire imbabazi. Uyu muntu urwaye indwara imaze igihe, mugirire imbabazi umukize. Uyu muntu umaze igihe yarazwe n'imiryango, mugirire imbabazi umuhumure. Uyu muntu mugirire imbabazi, ugirire imbabazi umupfakazi. Abari bikoreye ikirema baragituye, kandi abo ngabo bamukobaga, abo bamunyegaga, abo bose mwami bashyize hasi, bashyize hasi amagambo bamuvugaga, mugirire imbabazi ubwoko bwawe. Urakoze kubagirira imbabazi, urakoze kubiyeretse, urakoze kubatabaye, urakoze kubarengeye. Ndagushimiye kukijije abarwayi, kandi mwami ubagiriye imbabazi. Urwaye kanseri umugiriye imbabazi, uyu urwaye umuvuduko umugiriye imbabazi, uyu uruhijwe n'ubuzima umugiriye imbabazi. Uri Imana, ndakwinginze ngo uyu munsi ubisohoze. Urakoze mwami, kugiriye neza buri wese, kandi umuntu wese wumvishije ijwi mwami, reka yizere ko umugiriye neza. Sabye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Nimero ya telefone, nimero yanjye ya telefone ni 07 8 23 66 5 3 3. ubwo washaka ko tuvugana tugafatanya gusenga, naho yatubonera, Imana ibahe umugisha. Asante, urakoze cyane.